Bona batekeraga he ushaka kwamenyera iki? Eh? Kwanza narabona teke. Yarahindutse. Kana wateke. Hanuko nzabasirikare ngiye. Cenge nuko bose. Arabihakaje. Zagenda ubibarize barahari na hano haruguru. Bakuru ngiye nari nyafite nyaba. Zamuka hano mu brigade ya gicumi ngenda ubabazinye naho ndi umusoda ngiye mbabarire. Nge ndakwiyamye ndakwenye pe. Nongere kumbaza ibya gisirikare tuganire ku buzima busanzwe. Busanzwe. Rakada. Noneho se ukujya muri Amerika icyo gihe ninde ubwo ari wakuguriye byeri kugira ngo ujye gusinda gutyo kugira ngo urwane n'umuntu abazinguriye bo baragiye ngenda siga haga n'abagome kandi ni bo bazinguriye iki kintu babwira kabisa antuka vraiment muri leta zunze ubumwe za Amerika mu ryoherwe natwe turi kunywa na nyota dufite dore mfite mitsingi mobimba mwe kujya musuzugura abanyafurika rero ntabwo ari mwe munywa mwenyine muri Amerika natwe hano turanywa so mujye mugira discipline kandi twubahe kubura umuzungu uva maraso nkawe umva ndamutse nkwishise kwenge ndi umusazi nakwicara n'ikintu banwara byo kuzunyira atongura umuzungu ibyo birakureba nagutikura ngewe ndi umunyamasisi ngewe muri make none ngo ngubwo kujya mu vimasisi byagenze gute urugendo waciyemo rwari rumeze gute eba ndakubwe kugira ngo tuvime sisi duhungire hano hari intambara ya danje twavuye turi kuruka isasuriri kurisha niza ry'Imana nanjye ukuru narukutse ntabwo mbizi ntabwo mbizi hakiya mungu ndagapfa hakiya mungu mina kwambiye mwavuye yose niki mwaje n'amaguru byagenze gute nge ubundi nge hano mu nkambi banyita elengi ya zamba bisobanura iki Elengi ya Zamba birasobanuye ngo uburyohe bw'ishyamba. So ese wagira ubundi njye numva ziringara ryinshi wagira kandi tubwira mu iringara ubundi. Ok ibyo navuga mu iringara byo ni byinshi nanakuririmbira. Toya kana mu pepe rozae tokozongana makolo ale mama rozae nalela roza iye roza mulaso ngai nalela roza de dumba balole ndirimo yesa nje ngasha ku mukobwa mwiza ufite taye ufite gwedi kibuno vraiment gwede ni iki se gwede ni ibuno apana abantu bamakenzi baba bafite inkovu mu gahanga abantu harabakobwa baba bafite inkovu kugira ngo bavuye ku kosi ya komanda harabakobwa baba bafite inkovu bamakenzi bari muri za Sodoma babirirwa mu rwago kwa ari umukobwa ubona afite taye ameze très bien yeah so yo one ke his beauty with visuals enjoy laugh and get your happiness. Wow. Murakaza neza bakurikiye One Kills Beauty tubanje kubasuhuza abanyarwanda homereye hose haba hano mu gihugu mu Rwanda se no hanze yacyo dukomeza kubashimira kora subscribe, comment, like na share kugira ngo mukomeze mubone ibiganiro byiza hano kuri One Kills Beauty. Uyu munsi rero tukaba twabasuriye umuntu ndetse anakora n'udukoryo twinshi cyane dutandukanye uwo muntu rero akaba ari yakamwana ngira ngo mwese muramuzi niwe tujye kuganira uno munsi aha ngaha rero tukaba turi kumwe n'umusaza yakamwana yaka bimeze bite se ukemeze sawa ndi hano iwacu mu nkambi ya Gihembe hapa Gicumbi vraiment niko très bien Ebara nipo hakuna problem niko sawa amuna pushi amuna shida banza gasome ne ariko ngo icupa ryemera cyane okay icupa vraiment nubwo wambwira ngo yaka ngo wagwa miliyoni ngure kinzoga ngo nazireka kuko ntago wama miliyoni ngo sinwe icupa none se ari umugore n'icupa baguhitishamo ngo reka ikintu kimwe to wahitamo iki urabona umugore umugore nawe araryuha kuko yuri kumwe n'umukobwa mwiza muri mu gitanda ari kugukubita kabiza ari kukubwira chérie ça va I love you mu gifaransa chérie bébé I love you usanga rwose inzogera naryo uri kumwe n'umusheri yes none se uhisemo kimwe baguhisemo kimwe bazajya bakiguha buri munsi wahitamo iki okay ni ukuvuga ngo inzoga n'umugore
Tamwikira inzoga n'umugore. Eh. Uzaje ukibona buri munsi. Ikibazo byose ndabikunda ariko nkunda icupa cyane, nkunda icupa cyane. Umugore za nyuma amaze gusoma. Kabisa banzo gasome umusaza. Nase yaka tugusanzwe hangaha igihembe igicumbi. Ubundi mu byukuri udukiriyemo muri rusange ahangaha waje kuhisanga gute byagenze gute kugira ngo ugere ahangaha. Ngewe hano igicumbi niho mu rugo niyo nkambi mbamo inkambi ya gihembe naturutse muri Congo yahitwa muri Masisi ndi umunyamasisi ngewe muri make none ubwo ngubwo kujya mu vi Masisi byagenze gute urugendo waciyemo rwa rumeze gute eba ndakubwiye kugira ngo tuve Masisi duhungire hano hari intambara ya danje twavuye turi kuruka isasu riri kurisha niza ry'Imana nange ukuru narukutse ntabwo mbizi ntabwo bizi hakiya mungu ndagapfa hakiya mungu mina kwambiye mwavuye se ni iki mwaje n'amaguru byagenze gute harabaje n'amamodoka bari bafite amamodoka twe n'amamodoka twari dufite twaje n'ibirenge n'inka zacu baraziriye ubuse Masisi hari ikintu wajya uhibukira na nasima surumva nahibagirwa ariho kavukire niho kavukire ya imyaka ingahe navuye mfite imyaka hafi 8 9 gutyo 8 9 yeah birumvikana ko ari umwana nari nyiri umupete waraje itugera mu nkambi hano igihembe cyangwa se harahagaba twanyuze ku gisenyi tujyaho bita muri nkamira tuvuye muri nkamira kubera nge nari mfubyi njya muri Ferdinand uheri yo kunyundo Ferdinand uheri kunyundo igisenyi okay aho ngaho rero kunyundo narageze banyakira neza nyimpfubyi natangiriye mu wa kane 5e ngeze muri 5e njya muri 6e sindwe ikizamini cya leta mita nsura muri Congo kuragira inka babwiye ngo nsubire muri primaire kubera iki se bakubwiye ngo usubire muri primaire niko nari natsindwe ikizamini cya leta twakoreye muri commune Kanama hariya kuri Mahuko niho twakoreye ikizamini cya leta icyo gihe urangije ujya kuragira ubuzima bwo kuragira inka se wari ubayeho ute byarimeze bite okay, kuragira inka narahangayikaga anywa amata ariko amata yari ari menshi nakundaga kuragira hariya aho bita za Ruvundo hari za mushaki hafi niho nakundaga kunywera gasusu mvuye mu avuye mu nka izo nka se izo nka zari zandi bo izo nka zari z'umu umukoroneri witwaga Inosa nanuba muri Congo ariko buno yabaye mu general Inosa gahize yari muri Congo buno no mu general urangije uva Masisi uragaruka ino mu Rwanda ndagaruka ngaruka hano mu nkambi ya gihembe none se ubwo iki gihe wakoraga iki mu nkambi ya gihembe mu nkambi ya gihembe naraje mbu muhituzi nkajya ngenda na mikoro mpamagara abantu niba ari inama yese okay ndumva ariko warirwanye kuva kera nakazi ni kazi ibintu byo gukunda gacapa se byaje gute oya utamu ya kazi ni pesa buriya ngewe iyo umpa amafaranga nashira kumufuka ngenda nishimye cyane ariyo mpamvu njya mu mina fry sana banabonyaga faranga mina fry sana yeah iyo ubonyaga faranga buri wese arasa iyo ubonyaga faranga uhita ukora iki bo yo mbonyaga faranga icya mbere ni icupa cya kabiri ngashaka umukobwa ufite gwede kibuno vraiment gwede ni ibuno apana abantu ba makenzi baba bafite inkovu mu gahanga bano hari abakobwa baba bafite inkovu kugira ngo bavuye ku kosi ya komanda hari abakobwa baba bafite inkovu ba makenzi bano bo muri za Sodoma babirirwa mu rwago kwa ari umukobwa ubona afite taye ameze très bien yeah so yo abonye umukobwa ukabana n'inzoga ikindi kiba gisigaye ni iki sakanyamase akabuga turakura muzuri fo tuna dame bi baho neza tugomba kurya neza kuko ejo tuzapfa tubisige nubonye agafaranga mwahi icupa urarane n'umukobwa mwiza umeze très bien urye n'akanyamurye neza
niba ngombwa no kwambara ubireke wambara ibyenda bibi ari kurye neza urya kanyama wambara ibyenda bibi kandi uri umustari ma ahubwo ngiyewe umugore wanje ngomba kumwambika neza nge nkambara nabi tukanarya neza tunakura chakula muzuri none se jo wundi asiya yaravuze ngo ngajya kugurira imyenda ngo kayigurisha ibyo bintu nibyo asiya ngenda mubape kubera ko ahubwo namusuzugura kandi ari umuyobozi wanjye ariko ikintu mfana we ntabwo ajyamo amafaranga ngo nyishyire ku mufuka nanjye ni kontrol cyakora ibintu byose arabingurira inyama kira kitu rwose arampangira ariko nanjye ajya yama yanjye nanjye nyishyire ku mufuka nanjye ngende mfite wenda nk'igihumbi mu mufuka rero uzi kubona umusitari nta n'igihumbi ufite abantu bakora ngo uri umusitari nta n'igihumbi ufite ku mufuka ariko asiye ndamwubana n'ikibazo dufitanye uretse amagambo y'abantu ngo yamwirukanye na n'ubu asiye ajya anyuhereza amafaranga yo kurya ndi hano umwami ariko ngo yarakwirukanye byo ngo uratubeshya yaka yarakwirukanye asiye ntabwo yanyirukanye ahubwo dukeneye abantu bagira icyo babivugaho njyewe na asiye turacyari kumwe na n'ubu anyuhereza amafaranga yo kurya buri munsi hano mu mwami ko mukanya tubwiye ngo asiya ngo icyo mumpfa ngo nta mafaranga aguha ngo ibintu byose arabigwa ariko nta mafaranga aguha ni twa dufaranga two gushyira ku mufuka argent de poche icyo bisobanuye argent de poche ntago mbizi argent de poche ni twa dufaranga two kugendana wahura n'umwana ukamuha igiceri cy'ijana ntabwo se wahura n'umupeti muziranye ukamugurira indazi wahura n'umujama ati jama wampaye isigara ukamugurira intore sesa nicyo kibazo dufitanye nta kindi kibazo gihari none se muri ziriya filime mukina ntago aguhemba muri filime kingi amafaranga ariko n'umuperereze utaza kwinjira muri asiya na ya katasiyo roketi muri gatarina uri kumva gihe umuntu uri gutwika washwanyaguje cyane ariko ngo ntago aguhembe none se ushaka ngo mvuge mabuja nabi yareko abanyamakuru nawe baba mukeneye iperereza rero guperereza yaka mabuja ndamwemera uramwubaha acyamukundaga ariko ngo waramunaniye wowe uce ndi disipurine byo ndi disipurine ni njye wamunaniye asiya nta kintu atankurira ariko njye ndi disipurine nawe narabizi none se ubu ngubu ntabwo zongera kurwana reba agacupa kakubujije kujya muri amerika none nzitwara neza avec discipline penza ubu ngubu ewana indege niyo gahunda ewana niwumva ngo indege zatangiye kugenda nzaba ndi kigali muri UN integration organization for migration okay go ahead my brother so noneho se kujya muri amerika icyo gihe ninde ubwo wari wakuguriye byeri kugira ngo ujye gusinda gutyo kugira ngo urwane n'umuntu abazinguriye bo baragiye ngenda siga kandi nibo bazinguriye buri kintu babwira kabisa antuka vrema muri leta zunze ubumwe za amerika muryoherwe natwe turi kunywa na nyota dufite dore mfite mitsingi mobimba mwe kujya musuzugura abanyafurika rero ntabwo ari mwe munywa mwenyine muri amerika natwe hano turanywa so mujye mugira disipurine kandi twubahane kuba uri umuzungu uva amaraso nk'ayo yumva ndamutse nkwishyize kwenge ndi umusazi nakwica nta n'ikintu bantwara byo kuzunyira ato ngo uri umuzungu ibyo birakureba nagutikura ngewe kuzajyana n'imbunda hari umuntu ushaka kuzarasa oya abazungu bo ngo bemerewe kugura imbunda muri amerika ariko ngo iyo utarabona ubwenegihugu ngo ntabwo wemerewe gutunga imbunda njye nzayikura hano muri afurika ngewe uzankinisha yaba ari Trump yaba ari inde nzahita murasa diregiti hacya mundagapfa yakamwana kuko batubwiye yuko ngo umuntu ngo utarabona ubwenegihugu muri amerika ngo ntabwo wemerewe kugura imbunda ariko bariya bakavukire ngo bo barazigura nawe nzayikura hano noneho duhanganire muri leta zunze ubumwe za amerika none se ku kibuga cy'indege ko imbunda zitemewe kuhaca uri umusivire kandi wari umusivire yaka se uri umusivire tuzarwana mu mabogisi tuzarira amabogisi noneho ariko yaka njye hari amakuru mfite twabaye umusirikare ndakubwira nabaye umusirikare wabikubwiye sha
yarakome cyangwa uzambwire ngo numusaza civile mwiza w'umusitari nta hantu yigeze ihora n'abasirikare se bas abasirikare narabatekeraga nkuri umwana ukiri umwe afite imyaka ingahe yari mfite imyaka 12 kugira ngo se wisange muri muri iki kigo cya gisirikare batekera byagenze gute abantu hari he narabatekeraga basoda n'uzuri kuri kumbaza byinshi shakunguramo amagambo ayo nguhaye rero nuko ganira ariko yaka ukiganira nyine tu ngo nabatekeraga he ushaka kwamenyera iki kwanza narabona tekeye birahinduka nta n'ubu nzi abasirikare ngiye sinzi n'uko bose arabihakanye zagenda ubibarize barahari na hano haruguru zamuka hano mu burigade ya gicumi ugenda ubabaza nyine nta n'undi musoda njye mbabarire ndakwiyamye ndakwenye pe nongere kumbaza ibya gisirikare tuganire ku buzima busanzwe rakada mfite abagore benshi ngiye mu nkambi abagore batandatu yako nabonye ntabwo ndafite uranimanikiwe uramubeshye uranimanitse wanjye ariko arankunda ziyatangiye kumva ngo shiri woze ukajya kurya shiri nahishije ni umukobwa ukubwira utugambo twiza shiri bebe ko nahishije woze ukajya kurya urabona ko nike nike ubundi reka nkubaze umugore wa mbere mwaryamanye cyari ryari umugore wa mbere ko naryamanye n'abagore benshi se napfa kwibuka mu wowe wakubaza abagore waryamanye nabo babibuka ndetse wakwibuka abagore waryamanye ni benshi cyane hari nabo nibagiye umuntu wakwigishije gukora ibintu bwa mbere ntabamwibagiye nyiga muri primaire se ubikora bwa mbere muri primaire ntabwo nari nzi gutereta ariko nakundaga abakobwa ariko nka buri cyo navuga nkagira isoni ariko buriya nta soni nyigira buriya agakobwa keza gafite tayi ngo nubwire ugurire iki ushaka inkoko ushaka utafite nini ugurire ngewe urabona kera ni nyiri umupeti nari naramenye ubwenge nkabona agakobwa nkumva ndagakunze ariko nkagira isoni wowe ntabwo byakubaye hose nanjye byambaye nagerageje isoni ariko ubu naratinyutse ubwa mbere ubikora nyine tubyari ryari wari ufite imyaka ingahe tugenda acuruzaga imbombo muri bihambwe urahazi ntihariya muri za masisi kubera ni muri kavukire nagiye kurangura imbombo mu isoko rya bihambwe ndaza ndazicuruza udukobwa twose tw'utwana turangura nawe nari nyiri umwana naguze n'igihwera wiri ariko hari n'ibogari cyane ariko n'ubungubu nyiri umwana nyiri umwana nari mfite amataye nari mbyibushye nabamaze gusaza urabona amaze kuzura inkovu inkovu zaranyishe mu maso kubera inzoga ariko inzoga rero ntawe nzazireka kuko iyo nanyuye nta magambo mbona zijya zigushwanisha n'abantu niyo maze iminsi ibiri nanywe ku nzoga mba meze nk'indembe uzi umurwayi uri sehashika uzi kubona umuntu afite ibipangu ariko aryamye sehashika kandi ari umubose ntarya icyo ashaka ntanywe icyo ashaka bamugemurira n'inyama zikamunanira kandi ziryoshye ubwo nta bukire burimo ubukire bwa mbere ni ukubura imuzima impamvu muza kumfata amagambo ni uko ndi muzima ndi mu bitaro ntabwo mwansangamo so ubukire bwa mbere ni ubuzima ushobora kuba ufite za gari ya moshi ariko uri mu bitaro urembye bikaribwa n'abandi ndagira ngo ugire ikintu mbwira kuri ntuze kuri filime nyarwanda ok filime nyarwanda barakora nubwo mbyinjiyemo vuba ariko bagenda banyigisha kandi bakansobanurira uburyo ndi bukine nka mabuja ambwira ukuntu turi bukine mutoni asiya ajya agenda anyigisha ukuntu ndakina nkakurikiza ibyo ambwiye akaba ari byo nkina naho filime nyarwanda byo nta kibazo gihari turakora none se ndagira ngo nkubaze kuri ntuze nagiye mbona ukinana na ba kanyombya niki kintu wabigiye niki kintu bakwigishije kanyombya yari anyigishije cyane kurabona cyagiye mvuga ngo inyama yatarukiye mu kanwa kanyombya yarambwiye ngo rya niyo karoti yaguye hasi ndabikora
so kanyonje numwagitere kuri tere kandi yanyigishije utuntu nkora sanga ari correct muri filime nyarwanda ninde cyute yawe uki the first mabuja umutoni asia wa kabiri kanyombya wa gatatu ndimbati wa kane bamutaboneri ni musazi wa mabuja abo nibo nzidukinana muri Katarine ntago navuga abo ntazi njuga njuga ariko mukunda kubi umustari musoza ugirikire mu bintu atuka vraiment njuga ndagushimiye tuzakomeze dushwanyagura gacupa nabyo kwisondeka ku cyo kunywa wangu wangu kwanza njuga njewe akamwana nkwise wangu uru wanje sha dukomeza ngurira inzoga njewe mwana na mwana yakamwana so mucurure kabisa njewe ubundi njewe hano mu nkambi banyita elengi ya zamba bisobanura iki elengi ya zamba birasobanuye ngo uburyohe bw'ishyamba so ese wagira ubundi njye numva ziringara ryinshi wagira akantu tubwira mu iringara ubundi Ok, byo navuga muri ngara byo ni byinshi na nakuririmbira. Toyakana mo pepe rozae, tokozonga na makolo ale mama rozae, nalela roza iye roza molaso, ngai nalela roza de dumba balole. Iyo ndirimbo ntabwo nzi kwisobanura uko nzi kwiririmba gusa nose ya indi yanuza nkuririmbire n'indi surabye bari ndirimba akadirimbe yindi je kuririmba yanuza ya indi harya ntiyihera yo muri Kongo ndirimbo zo muri Kongo maze kuzibagirwa nyinshi Rimbi yihera ndashaka ekotite narayibagiwe nayo igamaze iminsi bari kunyigisha indirimbo z'inyarwanda ndashaka kubwira akantu kabisa kiringara gakubita byahatari ni ukuvuga ngiye kukubwira ku byerekeranye n'abakatanyama abakatanyama iyo uvushije umwe amaraso bose bahita biruka uzi ijambo bakoresha bajya bava ngo bateramo kuwa mwana mboka baba birutse babagiye bavuye kuri te njye narwanye nabo njye bajya bava ngo bateramo kuwa mwana mboka babagiye bahita biruka niyo uvushije umwe amaraso batinya amaraso iyo bavuze ngo bateramo kuwa birasobanuye ngo rinda igufa bateramo kuwa niringara so yaka ndagira ngo utubwire ndagira ngo utubwire akantu wakoze mu buzima kakakugira akantu wakoze mu buzima kakagira ukumva wasebye ikintu wakoze mu buzima ukumva wasebye ni iki bo nishe umuntu w'abandi muhuye ubusa namuhuye amadorari 100 ngeziwe ndaseba nsanga abana be kandi namwishe abana be njya n'umukiriyo noneho uzi kwica umuntu w'abandi umuhe $400 ukica umuntu uba njyewe nagiye kwiba umusatsi aranga yari yasinze mpita murasa arapfa bari mu Rwanda cyangwa muri Kongo ni muri Kongo Kinshasa twabagaho bita za Nyabyunga uretse ko icyo gihe twabaga muri CNDP ariko ntabwo ari muri CNDP twatangiriye muri LCD tujya muri CNDP murimo kuri 13 nari naraturutse ngiye so abantu rero bagabanye volume abantu bagenda bamvuga kuri tokatoka bapunguze mudomo TikTok tuzavuga nibindi bari abantu bajye bakwishura ariko okay birangira aho ngaho rero last warning yaka mwana yes umaze kurwana umaze gukubita umuntu muri wewe harya wakubise nde nagatipe kakoraga twari turi kagarama shikira none ngiye nsose igipangu ngiye kugura isigara ngarutse karaza karitombokeshwa ngo ninde wasohotse igipangu ngo niyaka ndakabwira ngiye kugura isigara
gashaka kunyifi kumfima nje narya bogisi nubujire bwa yewe munje none bahita gahita gamagara kuri kubiro bya yewe ku putari ngeze around the soko nyaguri feje nje barista zabandika madosi bahita banjyana inderamo abazire ngo ndi umusazi bakujyana indera banjyana indera mu kigo cy'abasazi mwe nageze indera nsanga harimo abasazi y'igihumbi baturutse mu makariyeri atandukanye za kariyeri zitandukanye kora rusazi rwanyicayeho mwa rufite gwede sharubyiwe oya abagore babukwabo indera hariho a n'usorera akabaho b ibisazi bitangiye kugabanyukamo bakujyana muri b muri b ho barisha ibiyiko twebwe muri aho ukinjira urishinuke none muri muri d hanabagore n'abasazi babagore bwo kwa kabiri tujya guceza abasazi bose hari sari hari baradusora tukajya kubyina umuziki ukabyinana n'umusazi ushaka ya haruwitse gara baravuye mu gacezo twese eh no no na byinana n'umusazi nabyinanye n'umusazi w'ikigare mbo byinana n'uwimuhanga byinana n'umusazi waraturutse igisenyi nabyinanye n'abagore babasazi benshi ni zira ry'Imana indere ngenda hazi neza navuye ah ntabwo warufite kwari umusazi sha warufite wedi mwiza yambaye kaminisha indera wowe ntiwagera izumire ufite n'amataye sha umukobwa mwiza w'umusazi gute ufite amataye warufite se mbwira ntabwo narifite kurani namaze kwinjira mu gipangu se nawe warabaye umusazi nawe nari namaze gusara ariko nyine nahise na kugira ngo uve se byagenze ubundi indera karayizi ayita indera karayizi iyo utinzeyo nawe tusara nk'abandi habaye iminsi ingahe namaze ibyumweru bibiri navuyeyo nacaga icyo nange kwisarisha bagoteraga bya bishinge nta rushinge bane nabasabye imbabazi njye abaganga no cyari igihano ariko njye nabonye abasazi nta nubwo babaho nabi mu gitondo turarya saa sita tukarya na nimugoroba tukarya turyama saa mbiri na televiziyo iba ihari turi guceza n'imiziki aho njye ngiye kwisubirira indera karayizi kubera njye njye mbona abasazi bafashwe neza iza ry'Imana ushaka kwisubirira indera indera ni yeza nose tunywa igikoma mu gitondo saa sita tukarya na nimugoroba nose uheruka kunywa igikoma ryawe nanditse ndagiheruka ariko na radiyo na televiziyo turi kurya umuziki agacupa kahaba se bwo ngubwo urumva dukuramo n'imyenda tukambara ubusa indera tuba turi mu gipangu nanditse indera dufite n'abasekirite nta muntu watwenzeho abasazi twebwe abasazi nta nubwo twitwa abasazi turi abarwayi bo mu mutwe twaracanganyikiwe kamanza nsome ku nzoga mo gasoma gacurure kabisa ngeyo ndi indera mba meze neza nta muntu wavuga ngo nasaze ariko hano barabanuka ngo ndi umusazi ngo ndi umusazi ariko iyo ndi indera mu kigo mba ndi kumwe n'abasazi bagenzi banjye tugakora ibyo dushaka twashaka tukininyaho ikintu njyewe nakunda iyi ndera karayizi abasazi dukora ibyo dushaka tukisobaho tukininyaho abaganga baba bari bakaza bakatwoza indera njye ndakunda ahubwo nzasubira uzasubirayo nonese wagushakiraga iki njyewe se kano kahe nta nzoga zibaye nta nzoga wabonayo nonese ubwo mva utarenga igipangu se ukahashobora se indera ikintu hanjye nta nzoga zibaye ko baduhaye inzoga twakwicarana mu gipangu yaka rero ndagira ngo ugire ikintu ubwira abafana bawe ugire ikintu ubwira Asia ndetse n'abandi bakinnyi ba filime antuka ndabanza gushimira Asia wamenyekanishije mu Rwanda abandi kubonana n'abandi banyamakuru nshimira n'abafana ba filime Catherine ndetse n'abavandimwe muri rusange antuka vraiment yakamwana mina furayi sana thank you very much One Ike Hiri's Beauty. With visuals, enjoy, laugh, and get your happiness. Wow!